Reka nkwifurize ikaze ku makuru yacu kuri uyu munsi ndetse mbashimire mwe mukomeje gukora subscribe mukore comment ndetse na like ku makuru tubaha ndabashimira cyane kafisi ntangiro nziza z'icyumweru Felicitation ku bafunzi b'ikipe ya Arsenal pole sana ku bakunzi ba Manchester United ibinyamakuru mufungemo neza cyane tugendane kuko bagarutse kuri byinshi cyane byaranze iyi weekend dutangire mu gihugu cy'Ubwongereza mu kinyamakuru Metro batubwira ku nsinzi y'ikipe ya Arsenal ku bitego bitatu kuri bibiri batse na Manchester United igitego cya gatatu cya Eden Ketia kera kakantu yakoze twakitaga mani ari muri za karere no muri za karitsiye bavuga bati Eding to the title ati kabisa yongereye amahirwe kugana ku gikombe cya championnat Eding Ketien intwari y'ikipe Arsenal yakoze double y'ibitego bigera kuri bibiri ikinini cya Bukayo Saka bavuga bati rero VAR ya check-ins igitego cya gatatu cy'insinzi cya Arsenal babanza kwibeshya niba yaba yarariye uwo bita uyu munya Ukraine Alexander Zichenko ariko birangira umupira atanze atigeze ararira ujyana kuwo bita Captain Martin Odegaard ngira atsinzi igitego cyiza cyane Eden Ketia ati rero iyi ni boost ku ikipe ya Arsenal igaragaza icyizere cyo gutwara igikombe cya championnat mu myaka 19 ishize batagitwara ngo bashobora kongera kugiterura ibitego biri bya Eden Ketia nk'intwari ikipe ya Arsenal ati byafashije ikipe gutsinda rero bahita barushamo amanota 5 ikipe ya Manchester City ya kabiri bavuga bati rero Eden Ketia wakinnye neza cyane uyu mupira atsinzemo igitego cya gatatu ati yahagaze iruhande neza cyane rwa Lisandro Martinez ku ishoti rya ritewe na Martin Odegaard yagera mu izamu ahita atsinda igitego rero kapsango cy'amateka kizibukwa kero na uyu mukinnyi avuze ati twakinnye kapsa tugaragaza ko twifuza kuba twabona intsinzi ati twakoze ibishoboka byose ngo tubashe kubigeraho turatsinda yaba ku giti cyacu nk'abakinnyi ndetse no kubafana muri rusange ati reka dukomeze rero dushyiremo imbaraga ati tuzi icyo dukeneye tuzi ibitugaragiye ndetse n'icyo dushaka kugeraho ati twabonye amahirwe tuyabyaza umusaruro ati turi kubona amahirwe yo tuzakomeza kubyaza umusaruro metro igaruka kuri action y'igitego cya gatatu ati yahagaze iruhande rwiza cyane yarari muri position nzizo bita Eden Ketia iruhande rwa Lisandro Martinez abasha kuba amuterana umupira ndetse si ubwa mbere yarabigerageje kuko yari yabanje gusha igitego mbere yuko atsinda iki cya gatatu hari icyo ahushije David yawukuramo hari n'icyo yateye umupira ugwa ku kuguru kwa Lisandro Martinez ujya muri corner rero yarameze neza cyane Eden Ketia rero nawe yavuze ati bisaba umutima bisaba kuguma muri position nziza bisaba gukomeza kwitekerezo no kuganisha ku goze icyo wifuza kugira ngo byose ubigereho n'amagambo yo bita Eden Ketia Arsenal muri position nziza cyane rero igize amanota menshi cyane muri stage y'imikino ibanza n'amateka bakoze nkuko twagiye tunabigarukaho kugira amanota 50 mu mikino 19 ibanza n'amateka ikipe ya Arsenal ikoze muri Premier League rero ati iyo nzira niyo twifuza kugumamo atari ko metri ivuga ati ntabwo ariko byatangiye kukizerekeza kuba cyinshi ati kuko Arsenal yabanje gutsindwa igitego cya Marcus Rashford shot rikomeye ku mupira rutakajwe na Thomas Partey ati bituma rero Arsenal itangira umukino itsindwa atari ko Granit Xhaka yaje guhindura cross igitego cyiza cya Eden Ketia n'umutwe gituma Arsenal igaruka mu kizere kabisa cyo gutsinda umukino mu rugo kuri Emirates Arsenal Mikel Arteta wakomeje kugaragaza ko ari tayari murabyibuka ko ari kimwe kuri kimwe Arsenal yakomeje kwataka harimo aho Rukshon yakoreye ikosa Bukayo Saka Arteta ntiyakwishimira iyo myitwarire y'ikipe ya adversaire ndetse yataka umusifuzi akanamubwira ati ko nta karite y'umuhondo mu tanze ari nabyo Anthony Taylor umusifuzi hagati yahise azahika karte y'umuntu bita Mikel Arteta Mikel Arteta agaragaza ko ashaka insinzi mu buryo bushoboka byose muri metero 25 Bukayo Saka yaje gutsinda igitego shot rikomeye cyane gusa ntibyarenze iminota 8 kuko nyuma y'iminota 8 Manchester United yishyira igitego cya Lisandro Martinez kuri corner ritewe neza cyane no bita Christian Eriksen nyeza mu Ramsdale yagonganye n'umudefenseur Tomiyasu bituma rero umupira usanga uwo bita Mutaramu Buchaman uwo bita Lisandro Martinez arishyura mugere Andro Trossard winjiye asimbuye yakoze akazi gakomeye cyane ashyira pressure kuri Manchester United arimo yeremina abakinnyi ahereza umupira Captain Martin Odegaard arawuterera Eden Ketia atsinda igitego cy'insinzi kuri Emirates kabisa umuriro uraka Mikel Arteta ati nago twigeze dupanika twagumye mu byiyumviro byacu tugoma mu murongo umwe adetse ndetse ibyiyumviro byacu byari byinshi cyane mu kugera ku ntego zacu ati karte z'abakinnyi banjye nibyo twakinnye byari byiza ati reka mbwiza abantu kuri nta byinshi nifuzaga birenze ibi ati ibi nibyo nifuzaga mvuze ko ari byo nifuzaga birenze ibi naba mbeshya n'amagambo ya Mikel Arteta
ntago bavuga Arsenal ngo reke Manchester City bahangana igikombe cy'a championat mw'abantu umwe dore ko ikipe ya City yatsinze Wolves ibitego bitatu ku busa Haaland akora hat-trick Pep Guardiola wishimiye yo hat-trick cyane mugere rero uyu mukinnyi ujuje ibitego 31 mu mikino 26 mu marushanwa yose yuzuza ibitego bigera kuri 25 mu mikino 20 yonyine ya championat ibitego 16 muri ibyo 25 yabitsindiye mu rugo Etihad Stadium rera kozaga ego kari gafitwe no bita Sergio Kunagüero ko gutsinda ibitego 16 muri saison Etihad Stadium mu rugo rero uyu mukinnyi akomeje kuresponda neza Pep Guardiola ku kinyamakuru Metro cyo kiratuzanira byinshi yavuze ko bita Erling Brotherland ati nibyo igiye skolinze ati na mahatrick kapsa ni ibitego byinshi cyane ati yagiye atsinda ati ndetse ni igisubizo kuri ekipe yacu ndetse yatatsinze tugira ibibazo muri ekipe na magambo ya Pep Guardiola anagaruka ku kintu cyo kuvuga ati uyu mukinnyi afite karite nyinshi kandi nziza ntabwo ari umukinnyi wo kudropping ati ntabwo twakina false 9 kandi dufite rutayizama atakeneye rero kwiadapta natwe tukiadapta ku mikinire ye kubera ko yameze neza natwe tuba tumeze neza rero Pep Guardiola watangaje byinshi cyane gusa anakanyuza amavuga ko atigeze anyurwa ijana ku ijana kuko ekipe yari byinshi igomba kumuha ntabwo yanyurwa manuma ngo ari byinshi cyane byo gukosora mu ekipe ya Manchester City nkuko Pep Guardiola agenda abivuga mugere rero avuga ati abantu bareba ibitego bya Erling Brotherland ndetse na assist za Kevin De Bruyne naya makuru ya Riyad Mahrez bakavuga ko byose biri mu murongo atari ko ntabwo ariko kuri ntabwo birajya mu murongo mugiye der telegraph ivuga ati unstoppable Gunners ati Gunners idahagarikwa irayobowe n'amanota 50 mu gice kibanza cya championat ati nta numwe kapsa watekerezaga ko byayimeze gutya atari Arsenal ishobora kuzaba ari equipe yaba iri mu kizere cyo gutwara igikombe cya championat mu kwezi kwa gatatu tishobora kuba yaba ari equipe yamaze kugitwara nkuko der telegraph bagenda bigarukaho mugiye bavuga bati intwari Haaland ukomeje kugaragaza ko yifuza kapsa kurenza ibyo abantu batekereza atakura hat-trick ya kane ati ni ibintu byiza cyane byagatangaza kuri we mu gice makuru terime nacyo kigaruka ku ikipe ya Arsenal bavuga bati uburyo bari kuguruka burenze baravuga ikipe ya Arsenal iri gufrainga mu buryo bwagatangaza ati Nketiah mu minota y'inyongera yaje kurangiza match batuma kapsa ikipe ngo ya Arsenal ikomeza kurusha tani ikipe ya Manchester City bajya muri ritime y'igikombe cya championat dore ko Mikel Arteta yagize cyatangaza aravuga ati rwose nta byinshi nifuzaga birenze ibi ati ibihe byiza byagatangaza ati ekipe nziza ati uburyo bagitwayemo ni uburyo bwiza ati turakomeza gupushinga ndetse dusunike kandi dufite icyizere cyabyo icyavuga ni igikombe cya championat nimugira ngo nibinde Lampard ngaba bigarukaho Lampard na uri mu mazi abira nkuko Daily Mail igende bigarukaho bavuga ati Frank Lampard nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya West Ham ibitego bibiri ku busa nyuma y'iminsi 357 mu kazi ke yaba agiye kukarekura hashyirweho akadomo ku myaka 44 nyuma y'insinzwe 11 mu mikino 14 iheruka rero bigaragara ko kuva mu kwezi kwa 10 ibihe nibibi cyane mu ikipe ya Everton yahuye n'umuherwe Fahad Moshiri warebye match ya Everton ye itsindwa n'ikipe ya West Ham yaramaze amezi 18 atareba ikipe ye ndetse no bwambere arebye ikipe itozwa na Frank Lampard rero ngo bafitanye inama iza gushyira akadomo ku kazi ka Frank Lampard dore ko iyi ekipe iri mu bihe bibi bya relegation byarukaga mu 1951 rero ngo ni ibibazo bikomeye cyane dore ko bavuga bati ekipe ya Lampard biragoye kugira ngo ibashe kuba itanga umusaruro ndetse ibihe nibibi bivugwa ko Sean Dyche wahoze atoza ikipe ya Burnley niwe mukandida rukumbi uri imbere mu bashobora guhabwa ikipe ya Everton ngo ariko ikipe nyuma yo kugurisha Richardson Diandrade yakomeje kugenda isafaringa bavuga ati ikeneye n'abakinnyi beza kugira ngo ive mu gustragoringa irebe ko yava mu murongo utukura irimo ikinyamakuru Daily Mirror cyakivuga ati incredible ati ni Edin Ketia kabisa bitumvikanaga bitanakirwaga uburyo aza gukora ibitangaza nk'ibi atari ibitego bibiri yaje kubitsinda kabisa on fire ndetse Arsenal yagatangaza iza gutsinda Manchester United ati ibutsa abantu ibihe bya kera by'ibirori ni bya bihe nyine ikipe ya Arsenal yagatwaramo ibikombe bavuga bati batsinze umukino w'igitego cyo ku munota 90 cya mutaramu Edin Ketia ati Arsenal yagatangaza iri ku rwego ruhambaye nkuko bagenda bigarukaho ati ekipe yamaze kwinjiza Jacob Kivion ndetse na Leandro Trossard wamaze kuhagera wanakinnye umukino we wa mbere ati ikipe ya Arsenal ihagaze bwuma ndetse yameritaga aya manota nkuko iki kinyamakuru Daily Mirror kigenda kibigarukaho mu gihe haranigo nubwo yatsinze haturika ariko still ntago Pep Guardiola arishimira imyitwarire ya ekipe ye avuga ati hari byinshi cyane byo gukosora kugira ngo twizere ko tuguma mu murongo mwiza Arsenal n'amanota 50 ikipe ya Manchester City 45 Newcastle 39 ganya na Manchester United 39 mu gihe kinyamakuru The Daily Express
bahise bavuga bati Eddie Zap kabisa Eddie yabishyize hejuru bavuga bati Arsenal yabashije kubyitwaramo neza yerekereza ku gikombe nyuma yo Eddie Nketiah agaraguye Manchester United mu gihe muri kinyamakuru ku Rwanda bavuga bati Pep Guardiola nibyo yishimiye hat-trick y'intwaro ye cyangwa se y'intwariye Erling Brotherland atari karacyashaka byinshi birenze ibingibi na amagambo y'iki kinyamakuru Daily Express avuga ati nyuma yo gutsinda turutse inyuma ikipe ya Tottenham Hotspur ariko mbere bari baragize ibihe bibi birimo n'intsinzwe ya Southampton Descent aravuga ko ikipe ye hari byinshi kibura hari byinshi byo gukosora ati rero tugomba kureba uburyo concentration uburyo tuyigumana uburyo tutayitakaza ati nimwe byo kurebaho ati kandi tugomba gukora pay attention imbere cyane kugira ngo turebe ko twa improving imikinire ya ikipe yacu tugere ku byiza mu gihe kinyamakuru The Daily Star avuga bati kapsa yifatiye ku matwi ye uwo bite Dinketia avuga ati murabibona cyangwa se murabyumva ko twagiye ni ubwishongozi bwinshi cyane bw'ikinyamakuru The Daily Star bagaruka kuri insinzi y'ikipe ya Arsenal ndetse muri rusange na Mikel Arteta wishimye imyitwarire y'abakinnyi be mu gihe The Daily Star ku mutwe avuga ati Pep ni umuntu ugoye kuneza cyangwa se gushimisha ati kuko nubwo yatsinze bitatu aracyavuga ko ataranyurwa mu gihe ikinyamakuru The Sun nacyo kivuga kitketi yamaze kubagaruka mu bihe byiza mu gihe bavuga bati Eddie Devos ati shitani byanyarya ubwo bavuga ko ari Eddie Nketiah niwe wagaraguye Manchester United ati amashutana tukura yahuye ni shitani iremereye Eddie Nketiah afasha Mikel Arteta na Arsenal kwinjuza cyangwa se kubona insinzi banahita bagira amanota 50 mu mikino 19 ibanza ya shampiyona ati mu buryo bwihuse bitari byarigeze bikorwa n'undi wese na ko The Sun Sport bagaruka kuri crise ya Frank Lampard ngo yashyira akadomo ku kazi ke nk'uko bagenda babigarukaho twerekeje mu kinyamakuru Sport yavuga bati ibintu biri mu murongo baravuga ikipe ya Barcelona yatsinze ikipe ya Getafe igitego kimwe ku busa akazi gakomeye cyane n'imbaraga nyinshi ku kuganisha akuntsinzi ku ikipe ya Barcelona imbere ikipe ya Getafe yagaze mu murongo mubi mu gihe avuga ati Pedri igitego yatsinze cyatanze amanota 3 Ter Stegen akuramo imipira yatumye ikipe ibona insinzi mu buryo bwa gatangaza nako ku mutwe kinyamakuru bagaruka ku ikipe ya Barcelona y'abagore yatsinze Real Sociedad ibitego 3 ku busiti twari igikombe cya shampiyona bavuga ati nta gushidikanya ikipe yagaze bwoma mu gihe rero banagarukaga mu maguru iki kinyamakuru Sport ku ntsinzi ya Real Madrid ati Karimu Benzema wafashije ikipe ya Real Madrid kubona intsinzi y'ibitego bibiri ku busa ikinini cya Toni Kroos mu gihe rero twahita twerekeza mu kinyamakuru Mundo Deportivo aho Mundo Deportivo bagaruka kuri uyu mukino bavuga ati Pedri kabisa wabaye zahabu ataranashaka kabisa zahabu wo bita Pedri wafashije ngo ekipe ya Barcelona gutsinda umukino ku gitego kimwe ku busa kuri pass yari turutse kuri Rafinha bituma babona intsinzi gusa baje gusafaringa mu minota ya nyuma kuko uwo bita Mayoral yaje guhusha uburyo uwo bita Ter Stegen akuramo umupira rero ngo yabaye intwari ndetse aburufunguzo rwo kubona intsinzi ku ikipe ya Barcelona uwo bita Ter Stegen nkuko n'ikinyamakuru Mundo Deportivo mu maguru yacyo bagaruka kuri Barcelona y'abagore yatwaye igikombe cya shampiyona mu kinyamakuru Marika nabo bagaruka muri page interieur ku ikipe ya Real Madrid yatsinze ikipe ya Bilbao kuri San Mamés bavuga ati mbega byiza byo kureba ati bitego bibiri yaba Karimu Benzema ro Cruz do Vore na Toni Kroos bagaruka no ku ntsinzi ya Barcelona ngo Pedri wabaye umutabazi banagaruka kuri Borja Mayoral ngo wushije igitego kidahushwa ndetse banakomoza ku intsinzi y'ikipe ya Barcelona y'abagore bavuze ati ni winning machine kabisa ikipe ya Barcelona y'abagore itsinda Sociedad ku kibuga cyayita itwara intsinzi n'igikombe cya shampiyona aho ku mutwe kinyamakuru bakomoza kuri Haaland ndetse ku mukino wa Manchester City mu byibuke Real Madrid ifite promesse ko izajya gutwara Haaland 2024 bavuga bati uyu musore Haaland ari mu nzira zo gutsinda ibitego 50 atuye ni goal machine rero baragenda bakomoza ngo ku mukinnyi ushobora kuzabakinira mu gihe bavuga bati rero iyi ni hat-trick ya kane ku bit Erling Brotherland wifuza Golden Boot mu gihe amaze gutsinda ibitego 25 mu mikino 19 ya shampiyona y'Abongereza nk'uko Marika bikomoje banagaruka kuri Mikel Arteta ati wifuza kabisa igikombe ati Arteta na Arsenal batsinze ikipe ya Manchester United na magambo y'ikinyamakuru Marika mu gihe twahita tujya mu kinyamakuru AS bavuga bati ini intare bavuga ati izi ntare baravuga ikipe ya Real Madrid wo kuri San Mamés yari meze neza cyane itsinda Bilbao bavuga bati Benzema ro Cruz do Vore Toni Kroos atsinda ikindi gitego atariko nacho Camavinga Ceballos na Asensio ati beretse umutoza ibyo bafite ati zini ntare ziri mu mwanya wazo kuri uyu mugoroba bavuga ko bari bahagaze bwuma rero ikipe ya Real do Madrid mu gihe banakomoza kuri yo Barcelona y'abagore atwaye icyo gikombe cya shampiyona y'abagore twageze mu gihugu cy'Ubutaliyani duhere muri Tuton Sport baravuga bati Juve ntabwo yigeze ipfa ati never ntibizabaho baravuga ikipe ya Juventus de Turin yabashije kwitwara neza cyane ikora reaction nziza cyane nyuma yo gukurwa amanota 15 ati bagaragaje performance nziza imbere y'ikipe ya Atalanta
Atlanta baturuka inyuma bishyura ibitego bibiri babanzaga gutsindwa. Scanavino umuyobozi mucya w'ikipe ya Juve ati tuzarwana intambara zose ndetse n'ubutabera turebe ko twarenganurwa n'ikipe ya Juventus de Turin. Mu gihe bagaruka kuri Ivan Rich uyu mukinnyi ugiye kwerekeza muri Olympique de Marseille yakiniraga ikipe ya Hellas Verona, bagaruka kuri Milan yatangiye gukomanga kwa Nicolò Zaniolo ngo barebe ko bamutwara, ndetse Inter de Milan yishobora ngo kubura Milan Skriniar ni ibibazo bikomeye cyane nibigenda bivugwa n'ikinyamakuru Tuttosport. Mu gihe twakwerekeza mu kinyamakuru Corriere dello Sport bavuga ati Juve iri muri purgatory cyangwa se Juve igiye kwihana ibyaha, baravuga ati yihana ibyaha ku gice kimwe imbere y'ikipe ya Atalanta 3-3. Ati nubwo babonye inota rimwe atari ko ryari rihagije bagize performance nziza, ati rero n'ikipe ya Juve itigeze icika intege, ariko bagaruka ku ikipe ya Roma nayo yageze ku mwanya wa kane inganya amanota na Inter de Milan, aho Dybala ngo akomeje kubigenzamo neza cyane ngo muri nyahanza amaso Inter de Milan kugira ngo arebe ko yayikura ku mwanya wa gatatu. Mu gihe banagaruka kuri Erling Brotarandi watsinze ibitego bitatu hat-trick ya kane, atari ko ni nagatangaza n'umukinnyi nyamaze gutsinda ibitego byinshi cyane 25 mu mikino 20 yonyine na Tuttosport. Ndiyewe na Corriere dello Sport batunguwe kuri Erling Brotarandi, banagaruka kuri Cristiano Ronaldo ati ntiyatsinze ari ku mukino wa mbere muri Al Nassr batsinda RT Fak igitego kimwe ku busa, ati ni intsinzi ya mbere ya Cristiano Ronaldo muri ekipe nshya. Nibyo bagiye bagarukaho cyane mu kinyamakuru Corriere dello Sport. La Gazzetta dello Sport bagaruka ku ikipe ya Juve avuga tumujinya wa Juve, ati Juve yabonye inota rimwe atari ko ryari rihagije bigendanye na situation irimo, nabyo Scanavino avuga ati twebwe turi tayari kurwana kuri buri kimwe cyose, bararwana ngo intambara yo mu kibuga ndetse niyo mu nkiko ngo barebe ko barenganurwa. Mu gihe bagaruka ku bita Milan Skriniar ngo San Siro bari baza nibaza kuba kinira ijoro Inter de Milan ikina n'ikipe ya Empoli, ngo gusa Paris Saint-Germain irifuza kumutwara mu nzira nziza. Gazeta inagaruka kuri crise ngo iri mu ikipe ya Milan ngo byatumye uwo bita Sacchi agaruka kuri bench kugira ngo ahe inama za nyazo uwo bita Pioli, ngo kandi nta n'impamvu yo kugira ubwoba kuri Pioli ngo kuko nta gahunda yo kumwirukana ihari. Twamaze kugera mu kinyamakuru iri Romanista bakora titre bavuga ngo bageze mu kirere cya gatatu cyangwa se ngo bageze ku mwanya wa gatatu, dore ko bari ku mwanya wa kane ariko banganya amanota n'ikipe ya Inter de Milan, bo bamaze kwisanga mu maekipe ngo atatu ya mbere. Bavuga ati Paulo Dybala ukomeze kubishanyarazi, yagize uruhare mu bitego bibiri yabo cya El Sharawi ndetse n'icya Tammy Abraham. Ati rero resistance nziza cyane y'ikipe ya Roma ikomeje kubaganisha ahantu heza cyane, nyuma yabo banagize amahirwe ikipe ya Juve ku rw'amanota bahise binjira mu myanya ine ya mbere. Rero bamaze no gukipinga clean sheet enye mu mikino itanu iheruka, baravuga ati ekipe ihagaze neza cyane muri nyogo icyareba n'ikipe ya Inter de Milan kuyikura ku mwanya wa gatatu. Mu gihe muri nyana hakana amakuru igenda rya Zaniolo ngo arizeza abantu ko azaguma muri iyo ekipe no gutegereza tukareba. Tuhageze muri Abora mu gihugu cya Portugal, bagaruka muri page interieur ko bita Goncalo Guedes avuga ati umutima, barabanza bakibaza bati ku mupira koko, ati uyu niwe Guedes twabonye, atabano ni barekeraho kuko yamaze ngo gutanga ibyo afite ndetse ngo igitego atsinze byose ngo biri mu mutima cyangwa se bituruka ku mutima, ari nako mu kinyamakuru Abora bashimagiza cyane uwo Goncalo Guedes. Ariko hari icyo birinze kuvuga muri Abora, ariko Dio yavuze Rico Dio yatubwiye ko ikipe ya Chelsea yamaze kugaruka kuri Enzo Fernandez rwose ngo baramushaka sejuno. Bavuga bati ikipe ya Chelsea ntirakura amaso yo baracyashaka kureba uburyo bamutwara. Mu gihe twava muri Rico Dio tujya mu kinyamakuru Ojogo, Ojogo ivuga ati rwose se nibyo byanya by'ikipe ya Chelsea yagarutse mu misozi ya hariya muri Portugal ishaka uwo bita Enzo Fernandez. Ati Chelsea yamugarutseho ngo barabona ari igisubizo hagati mu kibuga. Ojogo muri page interieur avuga bati turakora attack iganisha ku ntebe y'ubwami, ati turakora attack iganisha ku gushaka igikombe cya shampiyona, ati nituzahagarara tuzakomeza twiruka inyuma y'ikipe ya Benfica. Muri Ojogo nkuko bagaruka kuri mutoza y'ikipe ya Porto agenda abigarukaho byose. Dusoreze muri l'équipe mu gihugu cy'u Faransa muri page interieur, bagarutse mbere na mbere kuri match y'ikipe ariyo yatsinze ikipe ya Chambéry ibitego bitatu kusa. Avuga ati akazi k'abaplon, bavuga akazi kaba Alexander Lacazette kabisa batsinze ekipe, bayereka ko ari abapro ugereranyije nabo. Aho ikinyamakuru ekipe cyasohotse kuri uyu munsi cyo cyagarukaga ku ikipe ya Lens ngo iri hejuru ndetse iri foru mu mpande zose, aho yamaze kugera muri huitieme de finale nyuma yo gutsinda ikipe ya Brest ibitego bitatu kuri kimwe, ngo kuva tariki 9 z'ukwezi kwa 10 ku mwaka ushize ngo ekipe ntikuraho ifite gozaho ndetse irakomeje cyane urugamba rwo kuba ikomeza kugana ku ntsinzi ndetse no kubeba
byiza byayo nkuko rekipe igende bigarukaho mu gihe dusoreze kuri AD Sport Verde yagarukaga kuri match ari ku FNU de Rotterdam igaragura Ajax Amsterdam banganya kimwe kuri kimwe bavuga ko izi ekipe nka FNU de Rotterdam zikomeje kuba kapsa bet no ari ku ekipe ya Ajax Amsterdam rero ati birasaba akazi gakomeye ati naho ubundi ya ma ekipe arifuza guhindura ibyo ari maze iminsi byarabaye umuco cyangwa se nka karande kwa ma ekipe nka Ajax ndetse na PSV zigenda zitwarira insinzi n'ibikombe mu buryo bworoshye mukomeze mugubwe neza cyane.